بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من النار. دوكم رجع مجتوى القول السديد في بيان مقاصد التوحيد نجتوى الشيخ العلامة المفسر عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله وفي مواقع ويجو مجمينا مغانا تتو نميرون قدين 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 وهجرية تقالي تمازي قصوما مري للا سمر جاتانبوتي دليل الشيخ محمد بن عبد الوهاب يفوزي أغارا غزا باب فضل التوحيد ومريانو جاني نيبجي زبجة توحيد وما يكفر من الذنوب نتسنو بريو توحيد لي مانفو ممانفو زيتمو منهبا بريجوجاه نيو مانفو نيامكرو اتما امو ابا بريجوا ابجا هاجي زبوتي ياكوزي وفان نميريرو إلي سومو tujye gukomeza turebera hamwe uko umusobanuzi Abdul Rahman ibn Nasir al-Sa'di rahimahullah yagize gute yabisobanuye mu gitabo cye bi'idhnir Rahman aratubwira mu gitabo cye rahimahullah imani mujiri muhajirati lamma ذكر في الترجمة السابقة وجوب التوحيد وأنه الفرض الأعظم على جميع العبيد ذكر هنا فضله وهو آثاره الحميدة ونتائجه الجميلة وليس شيء من الأشياء له من الآثار الحسنة والفضائل المتنوعة مثل التوحيد فإن خير الدنيا والآخرة من ثمرات هذا التوحيد وفضائل rahimahullah ratubwira imana imugiriye muhagira ati ati mu somo ryatambutse batangiye bavuga yuko ujubu tawhid batangiye bagaragaza ko imana subhanahu wa ta'ala ikintu yadutegetse nk'abagaragu bayo ari ukugira ngo tumuharire ari kugira duharire Allah ubumana bwe mu kumusenga tutamubangikanyije n'icyo ari cyo cyose nivanga isomo rya mbere ry'iki gitabo ryaje ari isomo rigaragaza icyitegeko kiruta ibindi imana yadutegetse n'impamvu nyamukuru imana yaturemye ko ari ukugira ngo tuyiharire ubumana bwayo hanyuma Sheikh rahimahullah katubwira ati ndetse iri somo rya mbere twize ubushize ryaje rigaragaza yuko ni nayo alfardul a'zam ala jami'i al'abid nuvango ni nacyo kintu gikuru gikomeye kuruta ibindi byose kubagaragu b'Imana Imana yagize guteyaremye ubwo rero isomo rya mbere kuko ryaje rigaragaza iki Imana yadutegetse kuruta ibindi ari cyo tawhid iri somo none ryo ryaje none rigaragaza ese umuntu uranzwe na tawhid ni bihe byiza bona nahe matunda ryaho umuntu waranzwe no guharira imana ubumwe bwayo ntayibangikanye ese yavuye hano ku isi bw'amaze gupfa ni uwehe buzima bwiza abamo ku munsi w'imperuka no uwehe buzima zabamo hano ku isi bwaho tukiri hano ku isi bwaho ni ibiki imana yamuteganyirije ni ruvango ni somo rya kabiri ryaje rigaragaza imbuto uwubahirije riri rya mbere agira gute abona Sheikh rahimahullah katubwira ati kandi nta kintu na kimwe gishobora kuvaho ingaruka nziza kikavaho amatunda meza aryoshye kikagira inyungu nziza ku muntu nko kurangwa na tawhid kuri kwirinda ko yabangikanye imana n'icyari cyo cyose mu kuyisenga ati kubera yuko ibyiza byose bibaho hano ku isi no ku munsi w'imperuka byose byubakiye mu guharira Allah ubumwe bwe niba ushaka kubaho neza hano ku isi nejo ku munsi w'imperuka rangwa na tawhid irinde kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala n'icyari cyo cyose المؤلف رحمه الله وما نتيجه تبقى كما اذا اتبغي رجلتي فقول المؤلف رحمه الله وما يكفر من الذنوب من باب عطف الخاص على العام فان مغفره الذنوب وتكفير الذنوب من بعض فضائله واثاره كما ذكر شواهد ذلك في الترجمه نكوفuga ngo iri asomo rya iri somo turiho ryitwa ngo ni babu fadl at-tauhid umuryango yanye nibyiza bya tauhid وما يكفر من الذنوب نوبر التوحيد تمم من ما بارير ibyaha yakoze aratubwira ngo iri jambo wama yukaffiru min adh-dhunub ubundi ni min babi atfi al-khas ala al-am ubundi byari bihagije yuko havuga ngo babu fadli at-tauhid umuryango ujyanye no gusobanura abantu ibyiza by'iki bya tauhid kuko mu byiza bya tauhid harimo no kubabarirwa ibyaha
ariko kuba Sheikh yari iseri no soma kabango ibyiza bya tauhid akarenzaho ngo no kubabarirwa ibyaha ibyo mu rurimi rw'icyaro babyita babu atfil khas ala al'am ikindi iki cyongeye kuvugwa ku ruhande cyo kubabarirwa ibyaha n'ubundi cyari kiri muri bira bya mbere mu byiza bya tauhid n'ubundi harimo yuko imana ikubabarira ibyaha kuba byongeye bikavugwa ukwabyo turi kumwe kuba byongeye bikavugwa ukwabyo babyita babu atfil khas ala al'am فإن مغفرة الذنوب وتكفير الذنوب من بعض فضائله كبيرا كوكوبا بري بيجاها نوين دي بيري مبجيزة بجيتي بجاها توحيد أريك كبيرا بكرو بقى بجو نو كوبا بري بيجاها فيته نو كشير ومرا الجنة وكونو بفتو بريميرين يوم هفو بيونجي يكفوغا كروها أريك كوبا دي نوين دي مبجيزة بجاها توحيد هاري ما كوبا بري بيجاها شيخ ريرو رينو سومو يرجي يسنغوني باب فضل التوحيد ومريانغو وجاني نبجيزة بجاها توحيد وما يكفر من الذنوب نوبرجو توحيد تومي ماني كوبا بدي نبجاها بجاوي إيشي ترينغا هورونغو نوبرجي ماني كوبا بدي نبجاها نوبرجي تلي مجيزا بجيشي جا توحيد أريكو كوبير مغانيا بفيت كومانا كوبير نمغانيو كومي كوبا بدي نبجاها بفيت نيوما فبيونجي كوفوغا أقوابي نيومو كيمانا مري قرآن يفغانغو يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات مونيزيمو سبحانه وتعالى زامورا مريمي باباندي بيمي نابابان ari kubundi mubemeye harimo nababenye harabamenye banemeye imana barimo ni nabo banagamijwe ubundi ni nabahubwo yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum imani za murabemeye muri mwe harimo nababenye ariko imana yarongeye bavuga ku ruhande walladhina utul ilma nababandi bahawe ubumenye uku kuvugwa ku ruhande kandi n'ubundi barimo byavuzwe muri rusange babyita babu atfil khas ala al'am ariko ibi bikoreshwa mu rwego rwo kugaragaza icyo ngicyo cyongeye kuvuga ku ruhande umwanya gifite ukomeye ninako urugero imana batanazzarul malaika waruhu imana ivuga ku juru rya lailatul qadr aba malaika banamanuka ngo waruhu fiha na jibril ari kumwe nabo ariko ubundi birahagije kuvuga ngo aba malaika banamanuka kora jibril ni umu malaika nawe barimo ariko kongera kuvugwa ku ruhande we ubwe mu buryo buri khas bwihariye bikwereka umwanya ukomeye abafite kubasigaye bose eh subuhun quddusun rabbul malaika waruhu رب الملائكة إيمان يا رب الملائكة نوين جبريل أريمو أريكو كباهو أنجر قهنغو والروح نجبريل نبكوير كمغان يبا فتوكم ميه كمان دي با ملائكة نيري سمر ورجاتشو شيخ يرجي سنغو نباب فضل التوحيد ومرجانغو أجاني إيه؟ نوكو غرقر زبان هبجيز أبجا توحيد أهوغاهو هاريمو نوكو أمون هبارو قبجاه يوم نفت التوحيد يوم ننجيه وإسلام يراكو زبجاه يهوم بمان نبجو سلامو أبارير ونباكوني توحيد بجو سبجنجرامو ariko kuba yarongiye ngo wa ma yukaffiru min adh-dhunub nuko ari ikintu gikomeye cyane al-mu'allif rahimahullah umwanditsi w'igitabo gakomeza avuga ati wa min fadailihi no mu byiza bya tauhid annahu as-sababu al-a'zam li tafrij kurubati ad-dunya wal-akhirah wa daf'i 'uqubatihima mu byiza bya tauhid no mu ngabire zayo nuko ni impamvu ikomeye cyane yo gukiranuka n'iki n'ingorane zahangaha ku isi zose zikagera ndetse nejo no kumunsi w'imperuka nejo kumunsi w'imperuka tauhid ni imwe mu mpamvu zatuma abantu barokoka ibihano bya Allah subhanahu wa ta'ala duhere hano ku isi dutanga urugero intumwa y'Imana Yunus alayhi salatu wassalam ubwo yagwaga muri ya nyanja bamujugunya mu nyanja igisamake kikamumera nta jambo na rimwe ryamukuye muri cya gisamake uretse tauhid yavuze ngo iki la ilaha illa anta iyi niyo kalimatu tauhid iri ni ryo jambo rya tauhid nta wundi usengwa mukuri uretse wowe Allah subhanak ubutagatifu n'ubwawe uratagatifutse nta kibi na kimugira inni kuntu min adh-dhalimin mukuri nge nari nihuguje iryo bivuga amagambo Yunus yavuze ari musamake isamake igahita imusohora mu kanwa igahita imuruka akongera gasubira mu buzima busanzwe ni amagambo ya tauhid bivuga ngo yabaye impamvu yuko arokoka akava mu gisamake kubera tauhid bivuga ngo tauhid niyo mpamvu nyamukuru yo gukiranuka n'ibigeragezo by'isi kwanza mbere yuko tujya no kumunsi w'imperuka ugiye kwitegereza ni duwa zose intumwa z'Imana zagiye zisaba ziri mu maga inyinshi zose zirimo amagambo ya tauhid intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu 'inda al-karb iyo yageraga mu bihe bimukomereye bihe bimuhangayikishije yavugaga ngo iki la ilaha illa Allah al-'azim al-halim la ilaha illa Allah rabb al-'arsh al-karim رب لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض ورب العرش العظيم وجيه kwitegereza amagambo yose yuzuye mu jambo la ilaha illa allah ariyo tauhid nta wundi usengwa mukuri uretse allah
bisobanuye ngo tawhid kwanza mbere na mbere mu byiza byayo nuko ni imwe mu mpamvu nyamukuru zirokora umuntu ibigeragezo byahangaga kwisi n'ingorane zose ushobora kuba wabamo ingorane zose aho ziva zikagera umuti wa mbere ni tawhid umuti wa mbere ni tawhid guharira imana ubumwe bwayo ntuyibangikanye n'icyari cyo cyose المؤلف رحمه الله قام زفقتي ومن أجل فوائده أنه يمنع الخلود في النار تجي يكوي تجرزاني بجزا بجا توحيد بجايو هرمو يكو توحيد يوزومو نكو زاقو ممري روي ما نغزيرا هيرسو نكو فانغو منوي سوفاني توحيد أغا فايي مرا يكو سيمو مكري أري الله أغا هكا نبين دي بسيمو بتاري مانا ويومونو نيو يا جامو مريرو كو بيري بين دي بجا هفتيا كو زيروناكا ناشوارا كو زاوبا مبوزيرا هيرسو muri make tawhid mu byiza byayo none ku munsi w'imperuka nuko nta wapfuye ayifite uretse yuko niyo yajya mu muriro azawuvamo idha kana fil qalbi minhu adna mithqala habba min mithqala habatin khardal niyo haba harakanu gato ka tawhid wapfanye mu mutima ugafite niyo wapfara buzijamo la ilaha illa allah ukirifite nta gikorwa kindi kimwe na kimwe wakoze ariko ugapfana ijambo la ilaha illa allah jubwa ryo rya gukura mu muriro wa jahannam وأنه إذا كمل في القلب يمنع دخول النار بالكلية. إتشينغ إتشينا نوتو تيون فينيز. نكوفانغو توحيد أبانو باي فاني باني ميوتشي ميوتشي. هارومون وفو ييمر لا إله إلا الله. أريكا كمان هابي كوربا فيتي أهو غافتي بجاها بجينش. ويونغو يو التوحيد إذا موزا كوغوما مموريرا. شاكو جامريكو إذا موزا كوغوما ميتيك أزا غوما ميجيروناك. نونو هارينو توحيد نونو إذا موزا باتاتا وروندو كونا شيرغو مموريرا. Uwani wa undi wafuze la ilaha illa Allah akurikiza na muktabayati zayo ibyi musaba la ilaha illa Allah shurutu zayo kondisiyo zayo za la ilaha illa Allah razuma hiriza yirindi byaha apfa yarageze ejeje kumvira imana no kujya kureya ibyaha uyu we tawhidi ishobora no kumubuza burundu kujya mu muriro burundu ntana ujyemo ku munsi w'imperuka hari n'uza ujyamo ariko nawe ari min ahli tawhid nawe ari mu bantu ba tawhid agahanishwa umuriro kubera ibyo harunaka ariko nawe icyo tawhid izamumarira ni ikihe nuko izamubuza kuguma mu buziraherezo azagira igihe runaka agire gute awuvemo wa minha no mu byiza bya tawhid turi kugenda tubireba nkuko sheikh abivuga rahimahullah mwanditsi annahu yahsul li sahibihi alhuda alkamil wal amn attam fi ad-dunya wal akhirah mu byiza bya tawhid bikomeye cyane ni impamvu ikomeye ituma umuntu agira kuyoboka kwa nyako hano ku isi akaba afite umuyoboro ndetse akabaho afite n'umutekano wuzuye aha ku isi no ku munsi w'imperuka nukuvuga ngo iyo umuntu afite tawhid asenga Allah wenyine atamubangikanya abaho afite umuyoboro abaho azi afite inzira zagomba gucamo bitandukanye n'umuntu uba hasenga ibindi bitari imana ndetse akanabaho ari muri sekirite y'Imana kuko Imana yiyemeje ko umuntu wese uzavuga la ilaha illallah akirinda kubangikanya Imana nyuma y'iryo jambo Imana yiyemeje ko izamuha umutekano yaba ari hano ku isi no ku musimero izanamuyobora bityo rero ibintu bibiri bikomeye cyane umuntu wa tawhid agira hano ku isi kuba hafite umutekano kuba hafite n'umuyoboro wa Allah subhanahu wa ta'ala wa minha no mu ngabire za tawhid no mu byiza byayo annahu sababul wahid li nayli ridallahi wa thawabihi ni imwe mu mpamvu cyangwa se niyo mpamvu yonyine rukumbi tawhid ishobora gutuma umuntu abone ibyishimo by'Imana no kugera ku bihembo by'Imana bimana ibada yose wakora mu Buyisilamu udafite tawhid nta gihembo ku mana ibonera umuntu wese utemera ko Allah ariyo mana imwe rukumbi niyo yakora ibyiza bingana gute nta bihembo ku mana izamuha ku musimero abadan waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura ababangikanya mana bakora ibyiza byinshi barabikora nabo barabifite ariko Imana ibishyurira hano ku isi bikarangira hano ku isi bikaranya umuntu ushobora kubaza ati none se chef ko nzi umuntu utari umuyisilamu nubwo abangikanya Imana ariko afasha Imana w'imfubyi yubakira abakene yubaka ibitaro nuko ngo Imana imuhemba hano ku isi imuha ubukire akarya neza ku isi ariko ku munsi w'imperuka nta thawabu nimwe ku Mana umuntu azabona yarapfuye ayibangikanya yarapfuye yagize gute ayibangikanya so tawhid niyo mpamvu nyamukuru bwayo ituma n'umuntu abona ibihembo ku mana ku munsi w'imperuka wa anna as'ada an-nasi bi shafa'ati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam man qala la ilaha illa allah khalisan min qalbihi al-mu'allif rahimahullah wa man sijit wa kuma zavuga ati ngo kandi umuntu uzatsindira kukorerwa ubuvugizi n'intumwa y'imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ku munsi w'imperuka intumwa y'imana izakorera ubuvugizi abantu ku munsi w'imperuka ariko umuntu uzatsindira ubwo buvugizi
numuntu uzaba yarapfuye afite la ilaha illa Allah, ahamya yuko nta wundi usenga mukuru uretse Allah, khalisan min qalbihi, iryo jambo yararivuze rivuye mu mutima. Uyu nguyu ni uzatsindira shafa'a y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Uwo ni uzatsindira kuvugirwa nande n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ولذلك أبو هريرة رضي الله عنه يبجي نويما أن ريبزت من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة نيندمون أزات سين دي وقرر أبو فجزي ناوي يا رسول الله كمونسي مروك نيندمون أزات سين دي كو يا فجر وناوي كمونسي مروك كزام قرر وتوازي كومان نويما أن يرمون قلت من قال لا إله إلا الله نومون وفزي لا إله إلا الله خالصا من قلبه akarivuga iryo jambo rivuye mu mutima, abikuye mu mutima bihamije adakina ko nta wundi usengwa mukuri uretse Allah. Nuvuga ngo rero mu byiza bya tawhid, kwanza ni impamvu nyamukuri zatuma umuntu akorerwa uvugizi n'intumwa y'Imana ku munsi w'imperuka. Wa min a'zami fada'ili, no mu bindi byiza bikomeye cyane bya tawhid, anna jami'a al-a'mal, ibikorwa byose aho biva bikagera, الأعمال يبكر قبيوس والأقوال نينفوغو زوصاو زيفا زيكاجر الظاهرة يابري بغارة غارة نينفوغو زيكارة غارة والباطنة نبتا غارة غارة متوقفة في قبولها وفي كمالها وفي ترتب الثواب عليها على التوحيد يابري نينفوغو زوصا نبكر قبيوس غارة نبتا غارة غارة إجيه چوسا بسيكارة مكيريري كجزوغو نيراب جفتي التوحيد نبغو بجيرا كومانا نبغو بشوبرا كواتشيرغو nibwo ushobora kubona ibihembo byabyo, nibwo ushobora kuzagororerwa ku munsi w'imperuka kubera ibyo bintu wavuze cyangwa ibyo wakoze byiza. Tawhid nuvuga ni urufunguzo rwa buri kimwe cyose ku Mana. Fa kullama qawiya at-tawhid wal ikhlas lillah kamulat hadhihi al-umur wa tammat. Buruko umuntu muri we imyemerere ye yuzura ya tawhid akemera neza Allah nta mubangikanye n'icyari cyo cyose, turi kumwe abayisilamu, ni nako ibikorwa byose akora byuzura ku Mana bikakirwa akabona n'ibihembo byabyo byuzuye. Al-muallif rahimahullah, umwanditsi w'igitabo agakomeza avuga ati wa min fadailihi, no mu byiza bya tawhid no mu ngabire zayo, annahu yusahhilu 'ala al-'abdi fi'la al-khair, tawhid yorohereza umugaragu gukora ibyiza. Iyo umuntu afite tawhid yemera Allah ko ari we Mana yonyine isengwa mukuri, bimufasha yuko akora ibyiza. Wa tarki al-munkarat, no kureka ibibi. No kureka iki ibibi. Iyo umuntu afite tawhid biramworohera yuko akora ibyiza akareka ibibi, ariko iyo umuntu nta tawhid akora ajya no muri shirku bwabyo biramugora yuko yakubaha Imana ngo ayikorere igishaka. Walidhalika, mu magambo Imana ikunda yani afdalul kalimat, amagambo meza Imana ikunda kuruta yandi ni amagambo ane: subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ariko aya magambo uko ari ane yose ni amagambo ya tawhid yose, ni amagambo yose. Subhanallah ubwayo ni ijambo ritagatifu z'Imana kuri buri kibi cyose, iyo ni tawhid ubwayo. Alhamdulillah ni ijambo rihamya kushimira Imana uyitaka uyivuga ibigwi ko ari kwishimwe mu bibaho byose, iyo ni tawhid ubwayo. La ilaha illallah iyo ubwayo niyo aslu tawhid, niyo nkomoko ya tawhid, ko nta wundi usengwa mukuri mu bibaho byose uretse Allah, iyo ni kalimatul ikhlas, kalimatul tawhid. Allahu akbar uhamya ko Imana iri hejuru ya buri kimwe, iyo ni tawhid. Walidhalika rero aya magambo ara uko arane, impamvu Imana inayakunda kuruta amagambo yose abaho, nuko ni amagambo yubakiye kuri tawhid. Niba rero ushaka yuko ibada zikorohera, kumvira Imana bikorohera, gukora ibyo Imana ishaka bikorohera, no kureka ibyo Imana idashaka bikorohera, nuko ukunda kuvuga aya magambo. Hora uvuga cyane aya magambo ku rurimi rwawe: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. ولذلك كل مصاحبه راجع بير انما ايمانا تي يا رسول الله يا انما ايمانا دلني على اي رمبيت يا رسول الله ان شرائع الاسلام قد كثرت علينا مكوري امategeko y'idini w'islamu yatubanye menshi, nkuvuga ngo bamaze kwiga byinshi bishobora kutunanira, thaqulat alaina byaturemereye ya rasul allah, fabab natamassaku bihi jami'a dulani ala amrin, aramubwiye ati nyereka ikintu n'ibindi byakwanga ariko icyo cyo nzagisigareho. Yamubwiye ngo iki? Yaramubwiye ngo la yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi azza wa jalla, ururimi rwawe igihe cyose rujye ruhora rutose kubera kuvuga Imana. Nivuga ngo dhikr
kandi na azkari ziruta izindi ni subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar kandi izi azkari ziruta izindi ni tawhid bimaana tawhid mu byiza byayo ituma umuntu yoroherwa no gukora ibada zindi zisigaye gukora ibyo imana ishaka no kureka ibyo imana idashaka kugira ngo bikorohere akenshi no kubura umuntu ukora azkari cyane ويسليه عن المصيبات فالمخلص لله في إيمانه وتوحيده تخف عليه الطاعات تخف عليه الطاعات لما يرجو من ثواب ربه ورضوانه ومن هرير كرة كبيرة الله ومن هكرة كبيرة الله أشرك شاء الله قسم بجهورة مبجي زهورة نبجي نوكت إبجي مانا يمبجي وكرة بلا مغورة ناقو بمغورة kubera yuko abayizeye yuko ibihembo biri kwa Allah ariho azabisanga ukora kubera imana n'ubundi abazi ko imana ari izamuhemba bitandukanye n'ukora kubera abantu kuko ukora kubera abantu abashaka ibihembo mu bantu ariko ukora kubera Allah kubera ko abazi ukuntu ibihembo n'ubundi ku mana yari ngombwa ko azabihasanga bituma akora ntabwo acika imbaraga wayahunu alayhi tark ma tahwahu an-nafs min al-ma'asi lima yakhsha min sakhatihi wa 'iqabihi ukora rero kubera Allah biranamworohera ko areka ibyaha kwareka zaba ibya bindi santima z'umutima w'izishaka kubera iki kubera yuko atinya uburakari bw'Imana n'ibihano byayo aho ruzingiye ni hehe kubakora kubera Allah kuko azingo kubera ko akora kubera Imana kandi huri mureba ntabwo rero kupfa kuyisuzugura bimworohera bitandukanye n'ukora kubera abantu kubera ko we iyo yiherereye biroroshye ko yasuzugura Allah subhanahu wa ta'ala izo rozo se ni ingabire za tawhid turi kugenda tugira gute turebera hamwe bavandimwe baIslamu izo ngizo ni ingabire za tawhid turi kugenda turebera hamwe bavandimwe baIslamu naam ngiye guhinira hanga isomo ryacu ry'uyu munsi insha Allah tabarak wa taala tuzakomeze ku munsi wejo gake gake tugenda twiga ibyadufasha kugira ngo dutunganye imyemerere yacu na aqida zacu kugira ngo zibe nzima dusaba Allah subhanahu wa taala yuko yatungagiriza tawhid yacu akayituvugurira ikabe nzima semana yuko yaduha kuzapfa tukiri kuri tawhid no kuri kwirinda kumubangikanya Allah ni cyari cyo cyose wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.